balayra ni ushaka ko mbana zansiga njyenyine mu maso hawe huzuye ukuri gusa udahari isi yanjye yuzuye umwijima gusa waranganirije umari irungu irashira mbabarira nitwa Pauline mfite imyaka 18 ukora iki ubusanzwe ubunda Pauline na Pauline akora iki ariho mbera ariko sininjira neza mu kiganiro cyangwa nta kazi ufite ntakazifite ariko ndi kugashaka muri iyi minsi yego kuki ukunda direde zikunda bisanzwe nk'uko abandi bantu bose bazikunda yego ugera muri kamera sibyo utinya kamera yego yego Apolline rero irindi witwa niyo mukiza Apolline Apolline rero ni umuntu muraza kumenya ndabiza benshi cyane mushobora kuba munafite n'amatsiko ariko ubundi mwakirebeye agasura we mukivumburira tutaranatangira n'ikiganiro ataranababwira n'impamvu muri kubona ino shusho yiwe ari nk'iyande afite umuntu mukunda nawe ukunda muri showbiz nyarwanda ukomeye cyane bavukana bafitanye n'isura ikomeye cyane bafitanye n'amaraso ahubwo ninde mu muvumbure tumubone bigina di stand up mumubwire dabaje mumurebe mumuzominga muri kubona sanani do reka mbakopeze abastari baho mu Rwanda bafite inyinya nibangahera ndabakopeje we Apolline umeze ute umeze neza cyane uzi kongerishwa kugira ngo nyine ujye uvuga ngo umwari yego yego kubera ko wahisemo kwambura gutyo uyu munsi nuko mbikunda noneho urajya uvuga ariko wanasahuye n'akamikoro kugira ngo abantu bajye bumva sawundi yawe neza baze kumva ibyo batajya bavuga ngo ariko turi kumubona ngo ijwi ngo ryameze hehe se byose ariko ngewe juno mbabarira sinzi ukuntu nzemo ariko warabaye neza yego Apolline ni umukobwa ukunda direde cyangwa kugira ngo zikujyeho ku mubiri baraduhasa ndazikunda nawe amasa urazikunda byatashye nazishyizeho mbishaka wazishyizeho uzishaka cyangwa atanaka umuryango ariko ubundi niba abanyarwanda batekereza niba nabitirire zina ubu nta kintu murabonamo koko nta kintu murabonamo murashaka ngo nzimure mwamfashije mwapfuramwe mbabone kuri muri komenti muri benshi ninde kandi shaka uwo muntu muramukunda niko ariko ntajya no kuri iyo ngingo sibyo warambwiye ngo uzi no kuririmba kuko urabizi uwo waturirimbira ngaho turirimbira ariko nca twumve byibuze umuhogo wawe cyangwa n'ijwi ryawe ukuntu rimeze ariko uze kwegereza mikoro sibyo twagiye sawa ririmba umwanya ni uwawe ntugire isoni niba ushaka no gusoma ibyo wanditse isoma nta kibazo izamura fone ujye usoma ntarire isi yanjye yose yuzuye wowe gusa urongerijwe sibyo urongerijwe nyine ku buryo abantu bakumva neza cyane sibyo uririmbire nyine hejuru abantu bakumve cyane nsebyo mbabarire banyarwanda banyarwandakazi niba navuga ngo nzanye ngo i Kigali niba navuga ngo nzanye
Marayika Gaburiye ni Gaburiyeli ninde sinzi muri kimwe twagiye vuba yari tayari twagiye uririmbe cyane ariko yuzuye wowe gusa nishimo byindi kure udahari nyihwera mu isi nsanze turi kumwe niyo nsinziri sinifuza gukanguka mva mu nzozi zawe nawe mamayira ntuzansige njyenyine mu maso yawe hose y'ukuri gusa udahari isi yanjye yuzuye umwijima gusa waranganirije umari rungurira shira mbabarira nutaka ko mbona uzansiga njyenyine twagiye isi yanjye yose yuzuye wowe gusa ibyishimo byawe bindi kure udahari niyo nsinziriye sinifuza gukanguka mba mu nzozi udahari isi yanjye yose yuzuye umwijima gusa warangani kutegerwa ntabwo se tangira aho ngaho waranganirije uma ndashaka utangirira aho ngaho kujya muno abantu bahita banabyumva cyane sibyo ngamije kuturirimbira rero indirimbo yari yeri wayizi sibyo urajya wegereza mikoro nyine kugira ngo abantu bajye bakumva cyane sibyo so ari yeri wayizi umufata gute abantu twari twanze kubabwira ariko babyumvise ari yeri wayizi umufata gute ni nk'iki mu buzima bwawe Ariel Wizi mufata cyangwa se tutaranihuta cyane Ariel Wizi utangira kumumenya wamumenye nka ryari namumenye 2022 2022 yego wamumenye ku ndirimbo yakoranye na Juno bwa mbere awari si aweira imwe yakoranye na Juno bwa mbere nibwo wese ukunda Ariel Wizi wumvise ya mitungo yatatse Juno uravuga ati uyu mukobwa rwose agomba gutekereza muke none se ko ikibazo cy'amatsiko rero ngewe ko mwese mufite inyi kandi mujya no gusa ariyeri ni mugufi uri mugufi akunda direde nawe urazikunda ufite inyinya ufite mu kanwa h'umukara mufite amaso manini sibyo ko wenda we hajya kuzamo kantu k'umurarukundo ikindi ufite uruhu nk'urwa Ariyeri Wizi mu maso na Ariyeri Wizi sibyo no kumukunda cyane n'ikintu mupfana reka hari n'igihe abantu kubera twebwe igihugu cyacu cyagize abantu bisanzura cyane bakanatembera hari n'igihe washobora no gusanga wenda na se wa Ariyeri yaranatembereye agahura na mama wawe utabizi ukabona ukaba usanga uri nka murumuna wa Ariyeri ufite imyaka ingahe ufite imyaka 18 waba uri muri umunani byanga bikunze kubera ko andishaho neza ko yakuruta ari muri za 20 na urumva muri petit frère wewe grande sœur sibyo n'ubu n'urugero Ariyeri Wizi nyine ndashaka umbwire igisobanuro cyawe nawe mu buzima bwawe Ariyeri Wizi ndamukunda cyane mu ndirimbo ze nkunda ibintu byinshi kuri wewe ibihe nkunda inyinya ye cyangwa uko nawe ntabwo ariko ari uko nyifite ndamukunda cyane buri kimwe cyose kuri we nzi ndagikunda ni bihe bintu bya Ariyeri Wizi uzi unakunda reka tubare nka bitanu wari uri kumbwira nk'ibintu bitanu ukundira Ariyeri Wizi icya mbere inyinya ye iyo cyane uko nawe uyifite ukunda inyinya Ariyeri ukunda na direde ziwe ukunda aresha
aresha. Vuga, vuga, urumva? Eh. Isosi. Ya nabyo mvuze. Baba rivuga kisosi. Oya. Ukundi ukunda aresha? Yego. Ukuntu? Ehe, ugiye kunda niki? Nukunda sa. Ehe. Umuziki. Ukunda n'umuziki we. Yego. Aha. Ari kugira isoni cyane, kuki ugira isoni? Yego. Muri bake urumufana wa Ariel Weizi. Yego. Nkubu ngubu mujya. Ariel Weizi murahuye murabonaye. Nibihe bintu bitatu wakifuza guhita umubwira yagukorera cyangwa wowe wamusaba ko wamukorera? Ubwo ni bitatu wamukorera na bitatu yagukorera mukimara guhura. Cyangwa ngiye kureba ibitekerezo byawe, ibyo wenda n'ibyabo. Ibyo nsaba ari kumubona. Oya, turi guteganya uri kumubona. Wenda urugero wamubonye. Yego. Ibintu bitatu wakifuza ko yagukorera cyangwa wamukorera. Ikintu cya mbere nakwifuza ko yankorera nuko twamenyana birenze uko muzi. Ubwo kumenyana nawe ni gute rero? Tugahura tukajya tuvugana. Yego. Akamfasha mu muziki. Ushaka no gukora muziki se? Ushaka gukora gufasha? Gukora umuziki. Ikindi? Guhura mukamenyana ko mwamenyana birenzeho ko yagufasha mu muziki ubwo warabura kimwe cyane katuma. Wowe ni iki kintu wamusaba? Ibyo nibyo wamusaga cyangwa nibyo? Ibyo ni wowe n'ibihe bitatu wamukorera noneho sasa? Ariko wongerejwe nyine kugira ngo nta bintu bitatu wamukorera? Wowe watubwiye ibyo wakifuza akagukorera, wowe nta bintu wamukorera ubwo tubireke? Cyangwa wamuhobera? Ni iza mbere nzabanza. Wanamusoma? Nagira ngo ngo niba ko wamusoma. Ntabwo wamusoma, wamuhobera, wanamuririmbira? Yego. Wamuririmbira? Wamuha impano? Yego. Wamuha impano? Yego. Ni nk'iyihe mpano waha Ariel Weizi ugereranyije n'ubushobozi wowe ufite? Ni surprise? Yego. Ariel Weizi ikino kiganiro ndabizi neza ko azakireba, sibyo? Ndagira ngo nyine azarebe nyine umuntu ashaka guhura nawe uwo ari we. Ufite mama na papa? Utuye hehe? Ufite mama gusa mvuka i Musanze. Ufite mama wawe gusa? Yego. Papa wawe gusa? Yarapfuye. Oh sorry, uvuka i Musanze. Wize amashuri angahe? Atatu yisumbuye. Ugereranyije inzozi zawe ziba ziganisha kuki? Ni izihe nzozi ujya ugira mu buzima bwawe? Navuga ati izi nzozi zanjye numva icyo bizansaba cyose, byatinda byabanguka nkwiye nazo kuzazikabya, niyo nagiye nakabya n'izindi, ariko ni izi nzozi nzazikabya. Ni izihe nzozi uba ufite mu buzima bwawe? Gukora umuziki. Gukora umuziki? Yego. I swear, mbwiza ukuri. Aha, icya kabiri. Ikindi nanone ujye utekereza umuziki wenda wabikabije, ese wabigumamo cyangwa ari wabigumamo mpaka, cyangwa hari n'izindi nzozi nazo wanakabye ariko n'umuziki ukawugumamo? Waguma mu muziki? Yego. Sure. Hari umuziki, hari uburyo bwinshi ubaho bwo kuwukora. Hari ukuba warabyize,
hari ukuba ufite impano muri byo niki ufite impano ufite impano okay ariko urajya wongera nijwe nyine kugira ngo abantu bajye bakumva kuruta usibyo ufite mama mama wakora iki cyangwa byo singombwa ahubwo wenda icyo nakifuza ko akora wa musuhuza wenda nige nawe iki kiganiro azana kireba niba adakuze kurya atarebe ibiganiro ntangakoze cyane iki kiganiro azakireba yego musuhuze rero unamwifuriza n'ibihe byiza ugiye n'ijambo wanamubwira we ku mutima wawe kugira ngo iki kiganiro nakireba azabone ko byibuze naho uri hose mwamurikomo muhanjye ndamukunda cyane ndamushimira ko yamuzaye akandera nkangeje kuri iyi myaka ahari hose avuge neza nifurije gusaza neza nifurije gusaza neza yeah. Aha uyu wanyu muri abana banga Burabana benshi gute ni naho nariye weza avuka murabana benshi gute muri umwe bangahe wowe uvukana na wenda kuri mama wawe n'urugero aha uvukana n'abana barindwi abo bana barindwi se bose murabana iwanyu wowe umwana kangahe wa gatandatu ubwo ni nkaho ujya kuba bucura muri n'abakobwa bangahe abakobwa batatu ubuse nta muntu urashakamo barashatse basigaye batatu mu rugo yego abenshi barashatse urumva ni bakuru urumva na mama ariko arakuze agenda gakeyo ubuse nta buzukuru afite arafite urumva adakuze umuntu wese wagize umwuzukuru aba yashaje urabenda kuba yarashatse ari mutoya mero wawe uteganya kuzashaka ufite uko imyaka ingana bizaterwa ushatse kuvuga wenda ugize nka boyfriend nabitekereza ubu nta gitekerezo mfite ariko umugize wawe bitekereza reka umusore uba wifuza ko wazabana nawe ni umusore uba umeze gute cyangwa uteye ute nyine muri rusange ibyo ni ngombwa yewe nari nigerega yanava naho ahangaha habuze abasore baba bari kundeba banameze neza ntabwo mbizi nyine umusore aba akwiye kuba afite imico imeze gute kugira umusore mwahuza aba afite imico imeze gute ugereranyije wenda niyo wowe ufite cyangwa niyo ukunda abakunda imana urayikunda icyo ni icya mbere ese kuki ndi kukuvugira ibintu ufite isoni y'ubwoba aya ngaho tubwire nyine byakugoye katubireke sibyo umuziki wumva ushaka gukora urumva uba wumva uzawuhera cyangwa uba wumva uzawuhirahe wenda uzaririmba gospo uzaririmba sikiranye n'izindi ndirimbo zisanzwe zaba Bruce Melody Bruce Melody uramuzi hari indirimbo yiwe uzi nta kenya murayifana kubera iki kubera iki ntabwo uyifana yego yego uzaririmba gospel cyangwa izisi gospel so turimo dusoza nta karirimbo k'imana waba uzi se ngo katuririmbireho aho katuririmbireho tujye tunasoza ikiganiro wari utaririmba se byakunaniye batekereze cyangwa reka tukareka uzakaturirimbira ubutaha noneho mu magambo makeya gira ikintu ubwira Ariyeli wezi ikintu namubwira ko mukunda cyane kandi mukubona nifuza no kumubona aha
ahari ariyeweze turagusabye muvandimwe uyu muntu ngewe nabonye musa cyane sinzi icyo mupfana uraza gutubwira icyo mupfana kugira ngo duhure nawe duhure nawe ubune mubonane birashoboka kandi ndetse cyane wanabikora watubwira umwanya wawe so tukaba twahura n'uyu mukobwa akakubwira ibiri ku mutima wiwe abatifuje kuba yatubwira burya hari n'igihe nta uvumerera itararenga ushobora no gusanga ari petit frere wawe ko ngiye ndikubonamo nasa so ubwo ni icyo ushaka kubwira Ariel Weza reka noneho dutegereze icyo Ariel Weza akora si byo nta santisane urakoze ndagushimiye dushimiye n'abari bari kudukurikira murabizi ko ibiganiro byacu ari agahoraho cyangwa cyangwa